Nari ngeze ku ndunduro y'ubuzima, ariko Imana irankiza. Nari ngeze aho numva ntagifite impamvu yo kubaho. Nari ngeze aho numva umutima wanjye wuzuye ububabare, kandi nta muntu numvaga washoboraga kumfasha. Ariko hari ikintu kimwe cyabaye gihindura ubuzima bwanjye burundu. Dore uko ubuzima bwanjye bwari bumeze. Hari igihe nageze mu buzima bukomeye cyane, aho ibintu byose byari bimaze kunanira. Nta kazi nari mfite, nta mahoro mu mutima, n'inshuti zari zarantaye. Buri munsi numvaga ndi njyenyine, ndetse nkumva nta n'agaciro mfite. Nageze aho ndyama nkarira buri joro, nkibaza nti: "Ese ubuzima bwanjye bufite agaciro ki?" Nari ngeze ku ndunduro, aho umuntu yumva nta kindi gisigaye, hahandi aba yumva ubuzima bwiwe bumaze kugera ku iherezo. Wibaza uti: "Icyari cyambayeho ni ikihe?" Umunsi umwe ibintu nibwo byarushijeho kuba bibi, ubwo numvaga mu mutima wanjye hari ijwi rimbwira riti: "Ibyo byose rimo bihagarike." Numvaga nararambiwe ubuzima, sinari nkiri kubona impamvu yo gukomeza kubaho, ariko mu mutima hari agace gato katashakaga gucika intege burundu. Muri ako kanya k'umwijima, cyangwa se muri uwo mwanya numvaga nta cyerekezo mfite, nibutse isengesho nakundaga kuvuga nkiri umwana. Bityo mfata umwanya ndongera ndaryiyibutsa, negerana n'Imana, ndayibwira nti: "Mana, niba umbona, niba ukimbona, nyereka inzira. Ntabwo nkiri kwishoboza, usibye wowe wenyine wagira icyo ukora." Ntabwo byahise bihinduka ako kanya nk'uko ngewe nabitekerezaga, ariko hari amahoro natangiye kumva buhoro buhoro, ndetse numva hari umuntu ndeba, ndetse rwose uri no kunyumva. Bidatinze naje kubona impinduka, dore ko mu minsi yakurikiyeho natangiye guhinduka buhoro buhoro, nongera kubona imbaraga zo kubaho, n'icyizere cyari cyarazimye gitangira kugaruka. Aho nari nkiri mu mwijima natangiye kubona urumuri, ndetse ntangira kugenda mbona utuntu tworoheje ngenda nkora, ariko nibura nkabona amafaranga yo kurya. Aho nari naracitse intege natangiye kongera kwizera. Uyu munsi ndi muzima kandi mfite amahoro mu mutima. Si uko ibibazo byose byashize, ariko mfite imbaraga zo kubitsinda. Niba nawe rero uri mu bihe nk'ibi, ukumva waracitse intege, ukumva nta muntu ukumva, ndashaka kukubwira ikintu kimwe: nturi wenyine. Nubwo waba ugeze ku ndunduro, hari ibyiringiro. Imana iracyakora, ntucike intege. Niba iyi nkuru igukoze ku mutima, kanda kuri like, uyisangize n'abandi, kandi wandike muri comment niba nawe wifuza gusengerwa, abavandimwe bagufashe. Bityo Imana iguhe umugisha. Ndagukunda cyane, tuzongere duhurire mu yindi nkuru yacu itaha. So lost inside.